uretse ko umwaka w'imikino mu Rwanda utangirana na Super Cup. Munibuka ko Rayon Sports yatwaye icyo gikombe itsinze ekipe ya APR ibitego bitatu ku busa. Hanyuma dutangira championnat. Tuyitangiye ekipe niyo yatangiye championnat. Ndetse mbere ko tugera muri championnat mbere ko twakinnye CAF Confederations Cup na ekipe yo muri Benghazi muri Libya. Imikino yombi ibera ino turanganya imikino ibiri dutera penalite ntitwagira amahirwe ariko icyo gihe ekipe yari yagaragaza ubushobozi ariko nyuma yaho hari n'igikombe kindi cyateguwe na Arana Iterambere Fund cyakinwe n'amakipe nacyo twaragitwaye icyo tutitwaye neza ni championnat n'igikombe cy'amahoro ibyo nabyo ntabwo twabyigaya cyane kuko hari cyari cyakozwe ku rwego rw'ubuyobozi twari twarashatse abakinnyi twarakoze recruitment nziza ni nabwo ugereranyije n'imyaka itatu ishize ya manda ya komite iriho twari twakoze recruitment mubona ishimishije ugereranyije n'indi myaka ariko murabyibuka twagize ibibazo by'abakinnyi bagiye ekipe gutakaza abakinnyi bagera muri batandatu batanu babanzamo ikintu gikomeye batakaje Ogera yari umwataka mwiza murabyibuka aragenda ari twashoboraga kumubuza football niko iteye dutakaza imbere yaho gato hari uwitwa Majariwa waje akina gatandatu akina muri ekipe y'igihugu y'u Burundi ntiyadukinira agira ibibazo ntiyakina ibyo byatangiye mbere abo ni babiri hanyuma tuza gutakaza kapiteni wa ekipe Rwatubyaye Abdul aragenda wari ufite icyo avuze muri ekipe none hano muri defense abo ni batatu muzi ibyabaye ku mukinnyi Ruvumba Ritiye Nzinga nawe aragenda mwari muzi yari abamere biter ari nawe mukinnyi wari senior waganizaga ekipe wanatsindaga aragenda abo ni bane tuza gutakaza Senu wari umwataka aragenda urumva ko ekipe bakinnyi 11 banzaga muri ekipe barahungabanye kuza nare bavuye kuri bench ngo bahite bakomeza Rolev cyangwa bakomeza ekipe yari igeze byari bigoye naho rero bitashobotse ko twitwara neza ugereranije n'uko twari twatangiye kuko nakubwiye intango y'uko twatangiye ntabwo byashobotse ariko ibyo bibaho muri football bibaho imyaka ntiwagenze neza ikirimo gikorwa rero nk'uko warumbajije ni ukongera kubaka ekipe ni ugushaka ni ugukora recruitment nziza tugashaka abakiri bato bafite imbaraga mu banyarwanda tugashaka abakinnyi bazi championnat bazi competition bakuze bazafatanya n'abato ni ukwicara ibyo ngibyo tuzicara nk'umuryango wa Rayon Sports twicare tujye inama turebe ibitaragenze neza n'ibi tubikosore dute ndateganya kuzakorana inama n'amatsinda atandukanye abaperezida b'amafan club abatugira inama n'abandi abatoza staff technique twite na komite twitare turebe ngo uyu mwaka dutegure dute ubwo rero muri ibyo harimo recruitment nziza ariko nanone recruitment itari recruitment izana abantu ngo umwaka ushe urangire bagende nacyo ni ikindi kibazo ko kugira abana ba ekipe bakiri bato bafite imbaraga bayitangira ukavangamo n'abandi ibyo byose ariko nanone bigendana n'ubushobozi kuko Rayon Sports murabizi ni ekipe irya ikimara ekipe ikoresha ubushobozi bw'abagikunda n'abafatanyabikorwa nanone ibyo byose bigenda bishingira ku mikoro kuko ntabwo tuzakora ikidashoboka ntabwo wagurira Rayon Sports ngo ugure umukinnyi wa miliyoni 80 ibyo ngibyo kwaba ari kwisumbukuza wamuzana agakina wenyine ntacyo byaba bimaze ibyo byose rero tuzicara tubirebe turebe ibitaragenze neza ibyo twagombaga kuba twarakoze tubikosore hanyuma twabaze imyaka ibaye itanu yego ariko gutwara igikombe si ukugirana ngo bakiguhereze birategurwa njye ntekereza nk'umuntu uyoboye umuryango wa Rayon Sports umufana byamubabaza ariko kugitwara nanone nkongera ngasubira inyuma
amara indi myaka 20 cyangwa se nkaburahemba umwaka utaha ibyo nacyo ni ikindi kibazo ibyo tujye tubitekereza je rero nk'umuyobozi cyangwa komite turi kumwe ureba byinshi kuko kubaka ama equipe si ukubaka mu kibuga gusa ndetse aho haza nyuma kuko ntiwakinisha umukinnyi umusabe gutsinda igitego utamuhemba ntiwakinisha ntashaka gutsinda abafana batari hamwe ibyo byose ni ibanza kubakika ariko nanone icyo uvuga nicyo ndacyumva imyaka 5 kuri equipe nka Rayon Sport abafana bamenyereye natwe biratubabaza ariko ku rundi ruhande twaba tuzi ko hari ikirimo cyubakwa gikomeye ariko igihe cyose buri mwaka tutangira twifuza duharanira gutwara icyo gikombe turizera rero ko bizashoboka niyo ntego yacu